polisi y'igihugu cy'u Rwanda niyitanze igakomeza kuba hafi yanjye ikamera kiriya gikorwa mu bintu Paul Kagame yankoreye ni ibyishimo birenze cyane ubu nabonye ahantu ngiye kujya aryama heza cyane tubikura ku buyobozi bw'igihugu cyacu bwiza cyane cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika uhora adutoza gukora akanaduha n'icyerekezo nk'iki kiganisha ku bikorwa byiza twabonye kugira ngo rero nongere nshimire polisi y'u Rwanda mbashimire ubufatanye bwacu bwiza kandi mbizeza ko mu ntara y'amajyaruguru yaba ari ubuyobozi yaba ari abaturage b'intara y'amajyaruguru tuzagomba gufatanya namwe umunsi ku munsi ariko cyane cyane dukumira ibyaha ku buryo intara y'amajyaruguru tuzakora ibishoboka byose akaba intara ikumira kandi irwanya ibyaha mu buryo bugaragara ndagira ngo rero nongere mbashimire ku bikorwa by'ingirakamaro mwadukoreye tuzabifata neza tuzabirinda kandi tuzabibyaza umusaruro